kintu kintera umubabaro pasiteri ko yamuterese bakanasambana. Hari akandoyi yigeze amubohera inyuma, hari umugozi yigeze azirikisha amaguru n'amaboko ngo tuvuge ngo yamufashe ku ngufu, ko niyo bamufata ku ngufu yari guhamagara polisi. Ese nimba ubona byaba bibabaje abana b'abandi, kuki wumva ko wabangamira ababyeyi babyaye abo bana? Kandi nawe nzi neza ko amaherezo yawe uzabyara, waba uri umukobwa uzabyara, waba uri umusore uzabyara. Turagusuhuje wowe udukurikiye, ni kuri Mama Charlene Official. Turabasuhuje, reka tubifurize umwaka mushya muhire. Iki ni ikiganiro cya mbere kigiye kuboneka muri uno mwaka. Mama Charlene umeze neza? Meze neza cyane. 2022 gute? Imeze neza. Winjiye mu fresh? Cyane kuruta indi myaka yose nabayeho. Amen. Hanyuma reka tubasuhuza ahantu hose muherereye, tubabwire ngo umwaka mushya, abaryamye, ababyutse se, abari mu mirimo runaka. Reka tubabwire ngo uyu mwaka bazahurije cyane, mukaburya haraho mperutse kubona umuntu wavuze ngo umwaka mupyagara, ngo mu myaka ni mupyagara. Hanyuma reka rero umwaka wabere mwiza cyane. Imbere za kamera turi kumwe na Mama Charlene, arabasuhuje kandi mubabwiye ko yawutangiye neza, ariko arasa neza. Murabona ko nakanyamuneza ku maso gahari, ameze neza, arimo aramwenyura neza, nta kibazo. Imyenda yo ni yayindi, ni ugutwika akimanukira muri Alpha Boutique. Boutique nikomeza yubahwe, ibambike neza abantu. Iminsi mikuru ntabwo irarangira, abantu bakomeze bagera. Ariko burya basirimu nta nubwo bambara ku minsi mikuru, mu mibyizi zo muri weekend. Imana yaguhaye umufunguro ambara, si ngombwa kuri Noheli. Ntabwo ari ngombwa kuri Noheli. Mumashaka reka tutangire dusengera Imana maze tuganire. Yego, turagushimye cyane nyakubahwa Imana. Uyu ni umunsi watwemereyeho kubaho no guhumeka. Imbaraga zose zaturwanyije kugira ngo uyu munsi utagera ngo tuwubemo. Warwanye urugamba rukomeye kugira ngo tube tugeze magingo aya, ngewe ndetse nabo turi kumwe n'abadukurikiranye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu bakomeye n'aboroshye. Izina ryawe rihabwe icyubahiro hafi na kure. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mu birabura n'abazungu. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro ku bakijijwe n'abadakijijwe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro ku bakomeye n'aboroshye, abo mu mujyi n'abo mu cyaro, ku bagukorera n'abatagukorera. Niwamamare kandi ushyirwe hejuru. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kuko uduhaye kureba uyu mwaka, kandi uduhanyemo ibyishimo n'umunezero, uduhanyemo n'umugisha uguturukaho, ndetse uduhanyemo n'amagambo yo kugira ngo tubwire abadutegereje ndetse n'abaturindiriye muri uyu mwanya. Ndagushima kubwanjye n'umuryango wanjye, kandi ndagushimye kubw'inshuti zanjye zikurikirana Mama Charlene Official. Ndagushimye ko nta gikuba cyacitse, ko turi amahoro, ari itorero riri amahoro n'igihugu ndetse n'ibihugu batuyemo. Nari nsenzira isengesho ngo ngushimire amaboko yawe yaturwanire mu mwaka watambutse, ngushimire imbaraga watanze kugira ngo twicara aha muri uyu mwaka. Ndagushimira ingabo nyinshi watanze ku bwacu. Haleluya, ndagushimye Mana. Hari amezi nibutse, hari iminsi, hari amanywa ndetse n'amajoro, ndabyibutse ndaha hantu Mana. Nibyo binteye kugushima, mvuga ngo nuhabwe icyubahiro kandi ubwami bwawe nibwaguke. Uyu mwanya rero Mwami, nicaye hano mu izina ry'Uwiteka, nje kwamamaza ubwami bwawe. Hari ibyo abantu bawe bakwiye kumenya bagabisobanukirwa. Nemeye kuba umuyoboro w'ibyawe. Ibyo nshaka ntibikabeho, ahubwo wowe ibyo ushaka nibibe ari byo bibaho aka kanya. Amagambo y'ubuhanga n'ubwenge, wohereze marayika wawe abane natwe, kugira ngo abantu bunguke kandi baguke ku byo tugiye kubabwira biguturutseho. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana none n'iteka ryose. Mama Charlene, reka nkundira tuganire kuri social media. Iyi minsi abantu barahugutse,
abantu barahugutse mu gukoresha imbuga nkoranyambaga mu kinyarwanda niko babyita. Ariko se nkibaza ibintu byose bivugirwa kuri izi mbuga nkoranyambaga, abagabo bajyaho, abagore bakajyaho, urubyiruko rukajyaho, abasaza bakajyaho, nsigaye mbona n'abana nabo basigaye bahaza batanazi no kuvuga. Ibi bintu bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga, ese byose bifite umurongo, bifite ubuzima ku buryo ejo bizagirira abantu umumaro? Ese byose bifite umurongo ku buryo nta bantu bazageraho bakicuza icyatumye bajya gukora ibi bintu? Nkawe nka Masharene, nk'umuntu ukoresha imbuga nkoranyambaga, ishene ya YouTube mu buryo bw'ivugabutumwa, mu biganiro bimwe na bimwe ukunze guhuguramo abantu no gutanga inama, nifuje ko nagusaba kuganira kuri iyi ngingo tugira ngo twumve icyo umwuka yavugana nawe. Okay, urakoze cyane. Iki kiganiro ni cyiza. Abantu benshi barimo barakora ibizabakoraho benshi, kandi utajya ngo ni bake. Abantu benshi bari gukora ibizabakoraho, kandi ikibazo ni uko amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva, kandi ngo igikenya nticyumve ihoni. Ariko ibindi kubabwira ndabizi ko mu myaka iri imbere bazamenya yuko bakoze ibizabakoraho. Ntabwo ari abanyamakuru gusa ndi kubwira, bamwe na bamwe erega ari n'igihe tubita abanyamakuru batarigeze baca no mu ishuri, batarigeze biga iby'itangazamakuru, hatari n'abanyamakuru. Sinzi njye n'izina tuzabashakira, kuko izina ngo umunyamakuru ni ukuri hari abanyamakuru tuzi bafite ibi bitangazamakuru byo kuri YouTube channel, hari n'abandi bakorera ku mateleviziyo no ku maradiyo ahandi ubona biyubashye, bafite uburere, bakora ibyo bize kandi bazi. Buri aba bantu iyo tubise abanyamakuru birambangamira, hazagira umuhanga udushakira ikindi kizina tubita, kuko umunyamakuru ahava akagera, nubwo ntizi iby'itangazamakuru nkoresha yambwira abantu ngo naho utakoresha ubwenge bwo mu ishuri wakoresha ubwo wavukanye, kuko burya ari ubwenge Imana ituremana, cyangwa ugakoresha n'ibitekerezo nawe ugatekereza. Rero abantu benshi bari gukora ibintu bizabakoraho, kandi ndabizi ko hari abo biri gukoraho, hari nabo bizakoraho, kandi ubwo bizabakoraho bazicare bishyure, kubera ko icyo umuntu abibye nicyo asarura. Ubundi ndavuga mu mpande ebyiri, mvuga abo bantu bafite ibitangazamakuru, bafite ibyo batangaza, hanyuma mvuge no kubajyana n'abajya kwitangazamakuru, ndabavugaho ari babiri. Nimba hari abantu bazagira ipfunwe ry'ibyo bavuze, ni abantu bafite ibitangazamakuru bagiye banyuzaho ibintu bimeze nko kuyora, wagira ngo ni nk'ibishingwe. Burya ibintu by'ibishingwe, ibishingwe biba bivanzemo ibishishwa by'ibirayi, ibishishwa by'ibitoki, ibintu by'imyanda gusa byo kujugunywa. Rero bo bafata n'ibintu byo kubika no kugira ibanga byose bakabizana ahangaha. Bameze nk'abantu basambiye ibintu byose, batitaye ku nyungu z'urubyiruko rubakurikirana, batitaye ku nyungu z'abantu babakurikirana, kuko ibintu byinshi bivugirwa aha, hari ibyigisha ingeso mbi, hari ibigumura abantu, hari ibitera abantu kubura nk'inzira banyuramo, hari ibigira abantu ibirara n'ibihararumbo. Ibyose barabifashe babizana he? Ku itangazamakuru. Mu binyamakuru tujya dukorana, hari ibinyamakuru njya nitegereza nkareba, nkabona imirimo bari gukora, ugasanga babuze imiryango, basubiranye n'imiryango yabo, ugasanga umuntu wari umukene baramukijije, abonye amafaranga. Umuntu warwaye akabura uko ajya kwivuza bakamuremera akajya kwivuza. Umuntu wabuze ababyeyi bakamuremera akabona ubuzima. Nagiye mbibona ku bitangazamakuru biki. Mwene iki gitangazamakuru, naho yaba ari umusinzi, naho yaba ari umusambanyi, hari ingingo nyinshi zizamuburanira igihe kimwe. Wa murwayi wari warakunjamye atagira abamwitaho n'abamukurikirana, yajya kubona akabona umunyamakuru ateruye ibifaranga aramuzaniye. Uriya muntu aho aryamye nta kindi kiba ku mutima we. Uriya muntu Mana ubaha umugisha, iriya cano uyiha umugisha, runaka naho umugisha ubundi uturuka. Noneho wa muntu nawe uwo mwana bafashe ari mayibobo, papa we na mama we barapfuye cyangwa barapfuye bahagaze,
aho ari yari mayibobo, abonye umuryango, yambaye neza, atangiye kurya neza, nta handi umutima we uzatekereza, ni wa munyamakuru runaka. Imana imuha umugisha. Iyo migisha mwari muzi ko Imana iyirundanya, hanyuma igihe cyagera ikayigusigaho. Nk'abo banyamakuru rero, si ukukubeshya imbere habo ntabwo hashobora kuba habi, kuko babibye ibyiza mu bantu bazahaye, babuze ababitaho. Nanjye njya mbireba bikankora ku mutima, nkabona ibyo bintu bakoze ari byiza. Ariko se umuntu arifashe aje kuri kamera, ukuguru kumwe agushyize hano, ukundi agushyize aha, yirengagije ko azabyara cyangwa yabyaye, yirengagize ko azashaka akabona abakwe n'abakazana. Koko tuvugishije ukuri, nk'umwana we uzashaka fiyanse, yarangiza akazabona nyina kuri kamera ukuguru yaragushyize hano, ukundi kuri hano, ikariso n'igitsina cye bigaragara. Dufite igitsina cyiza, umuntu ufite amafaranga cyangwa nimero zanjye ngizi uzaze. Usibye ko azajya yireba mu bukecuru bwe, azaba wenda atagitunze taci cyangwa azanahondagurwa, kuko iriya mari nubwo avuga ngo ntihomba, irahomba ikanakuraho burundu ukanapfana nayo, kuko burya bamwe barapfa abandi bakavuka, bamwe barasaza bagasazanya n'ibyo birombe byabo, hakaza abafite ibishyashya. Hari igihe azageramo yicare yireba ubwe, yicuza ibyo yakoreye he kuri kamera. Ikindi, wa mukwe we, umukwe we uzabona nyirabukwe yashyize amaguru imbere ya kamera, ibibazo bizagira wa mukobwa we n'abuzukuru be bagire ibibazo. Niyo mpamvu ushaka kubwira abantu, ari abanyamakuru bafite aya macano ndetse n'abantu baza ku hano, niba ufite ikinyamakuru waba ukijijwe waba utanakijijwe utanasenga, ujye ukora ibintu bitazagutera ipfunwe mu myaka iri imbere. Bamwe muri mwe muzajya mwihisha nk'aho muri amabandi kubera ibyo mwakoreye hano kuri kamera. Uzabaho wihishe udashaka nuko abantu bakubona, kubera abo washenye, abo warwanyije, abo wahagurukiye, abo wandagaje, abo wabuze. Ngo hari ukuntu njya mbona titire ngo dushyize ibya runaka ahabona, ngo ku Karubanda. Ibyo runaka urabishyira ahabona se? Nka mugani wa Sharirene, ni kaburimbo wubatse, ni itara ushyize nibura ngo igihugu kizakwibukire ko hari ipoto wigeze ushyiraho. Ni abantu se wubakiye inzu nk'abo njya mbona bafasha abantu bakubakira amazu? Ni abarwayi se usuye? Gufata ibintu by'umuntu ngo runaka ngo yasambaniye muri hoteli, ngo twamenya amakuru y'umupasiteri wateye inda. Ayo makuru afashije iki mu muryango cyangwa ku isi? Nta nyungu. Kandi ibintu byose umuntu abiba ntabwo ashobora kuva mu isi adasaruye. Hari abanyamakuru rero mu myaka iri imbere bazajya bareba inkuru bakoze, ni ukuri kose bicuze, kandi zaramaze kugenda batazazigarura. Kandi hari inkuru bakora zitazabemera gusaza, hari n'inkuru bakora zitazabemerera kubona akazi ahantu runaka. Reka nze nkubwire, nk'ubu niyo haje nk'umunyamakuru akambwira ati ndashaka umpe ikiganiro, mpita mubwira imparike y'ibyo ukora, ukumva y'imperezo y'inyohererezi, hanyuma akayimpa ati rwose dufite ibitangazamakuru cya gikristo ngo cyitwa gutya. Wareba izina ukabona riratwika abadayimoni, ariko wareba ibi inkuru akora ugasanga zirimo abazimu n'imyuka mibi, ukavuga ati uyu nicarana kuri kamera, hagize umbonana nawe ashobora kumfata nkaho nanjye meze nkawe. Uri kumva? Wari uzi ko se aha kuri kamera tuba turi, ushobora kuba uri umunyamakuru ukahakura akazi ugasinya kontra utaranize kubera disipurine wagaragaje. Ikindi, hano ushobora kuba warize ufite amashuri na diplome yo hejuru uri umunyamakuru, ariko inkuru ukora hagira umuntu uzireba wanadepoza ahantu ntibaguha akazi, bati hoya ubu si uyu muntu n'ibi bintu akora twamuha akazi akaduteza imbere, cyangwa yadusubiza inyuma. Ni muri ubwo buryo rero iyo ukora ibikorwa bibi, ibintu bigayitse byo guharabika, byo gusebya, byo gusesereza, byo kubabaza, byo kurakaza, uba uri kubiba imivumo kandi ugomba kuyisaruraho. Noneho
ahangaha uvuze ikintu cyiza uravuga uti ubwenge bwinshi waba ufite ariko bukakwerekana aho ibikorwa bidashoboka yego bingana nkaho n'ubundi nta kintu urinjije kandi ejo bikazakuza aho bigera uyu munsi uri kuvuga uti hari abantu bazicuza ibyo bavugiye kuri social media yego uyu munsi hari ikintu cyitwa ngo ni freedom yego ni uburenganzira bwa muntu busesuye umugore uko angana kose aravuga ati ndagenda n'umugabo washobora no kumukumira akambwira ati ariko ibintu biri kujyamo n'ibika ati ndakwiyamye ndeka ngende uburenganzira bwanjye ejo akajya gutwika wa mugani akagenda agakora ibi bintu noneho iki kintu kiragoye nsigaye mbona buri munsi turi kuvuga mu rwego rw'abantu badakijijwe n'abadakijijwe kuko burya umuryango cyangwa se guseba ntabwo hava abakijijwe n'abadakijijwe yego hari ikindi kintu nsigaye mbona kiriho cy'abantu b'abakozi b'Imana n'abavuga butumwa n'abapasteri bari gukora n'impangara ngo hangare yes mpangara kagatabo ka mpangara ngo hangare bahuriye kuri mikoro umwe yari umushumba bitwa abashumba ariko wareba ibintu bari kuvuga ugasanga ni mpangara ngo hangare nk'ibi bintu birasiga iki mu itorero ry'uyu munsi n'abayoborwa baryo reka nkubwire usibye ko itorero ridapfa ripfusha kuko nyiraryo atajya apfa ubundi hari igihe kigera agakubura akajugunya agahamagara abandi ariko ibintu baba bari gukorera kuri kamera ni ibintu bibi byonyine sinzi umugani uvuga ngo umuntu wiba ahetse aba ari kwigisha uwo mu mugongo abantu bashaka gukizwa cyangwa batangiye gukizwa babonye ibintu bikorerwa kuri izi za kamera n'ibihavugirwa n'ibihaba bashobora no kuzinukwa insengero uri kumva kandi ikindi barimo kwihemukira barahemukira n'abana babyaye mukuri nk'uko nabivuze hari izo ngirwa abakozi b'Imana z'abahanuzi z'abavugabutumwa hari ibintu bakora byinshi bakabikorera hano kuri kamera n'amagambo bahavugira ku buryo mu minsi iri imbere mu myaka iri imbere bazifuza kubigarura kandi ntibigire gute ntibibakundire kubera yuko nta jambo nini na rimwe abantu bavuga ritazajya mu rubanza kandi nta n'ijambo ushobora kuvuga ridashobora kukuviramo inyungu cyangwa igihombo buno iyo ngiye kuza kuri kamera ikintu cya mbere nkora ni ugusenga no kwaka Imana ubwenge kugira ngo ibintu mvugira hano kuri kamera sibyo ntibizagire uwo bisitaza muri rusange ntibigire uwo bisitaza mu itorero kandi ntibigire uwo bisitaza mu gihugu cyanjye ku buryo nzajya ngenda mu nzira cyangwa no mu myaka ndi n'umukecuru ningera mu itorero bampa ikaze ningera mu gihugu cyanjye ngiye kwaka icyangombwa runaka bampa ikaze mbese mba umukecuru mwiza udafite ikibazo ariko hari ibintu nongere mbisubiremo byavugiwe n'abapasteri kuri kamera bivugwa n'abahanuzi bivugwa n'abavugabutumwa bivugwa n'abitwa ngo ni abakozi b'Imana hari ibintu bavuze bazajya bongera kureba mu myaka iri imbere kuko bitabaye iby'umumaro n'agaciro bicuza icyatumye babivuga kandi iyo ikintu cyageze hano kuri kamera kiragenda kikagera ahantu kure ntigishobora gusibama ntikiva mu mutwe w'abantu nta nubwo gishobora kwibagirana niyo mpamvu ushaka kuvuga ngo abantu nibavuga ibintu bitazabatera isoni mu myaka iri imbere ku buryo uzajya wicara ukishimira ibyo wavugiye hano kuko byubaka Mamashare ni igiti umukobwa ashobora nko gukorera kuri kamera cyangwa akavugira kuri kamera kikamukoza isoni mu gihe kizaza ego amana ibyo ibizabakoze isoni ni byinshi nigeze mbona umukobwa yaraje hano ni umukirisitu nyumvire uwo mukirisitu araza avuga ukuntu ngo pasiteri yamuterese avuga ukuntu yamusambanyije kandi ikintu kintera umubabaro pasiteri ko yamuterese bakanasambana hari akandoyi yigeze amubohera inyuma hari umugozi yigeze azirikisha amaguru n'amaboko ngo tuvuge ngo yamufashe ku ngufu ko niyo bamufata ku ngufu yari guhamagara polisi ese pasiteri oya witonze ndibukubwire pasiteri
nimba yaramuterese akemera uza kumuregera iki ko nawe utereteka? Nimba baguterese ukemera nuko nawe uba utereteka. Aho waba intwari naho bagutereta ariko ntutereteke, ariko baraguterese uremera uraza kuregwa guterese ngo mwahuje urugwiro, mwarahuje muri babiri. Arabivuga akora n'irindi kosa ryambabaje, ahita amuhamagara kuri kamera. Sheri, pasiteri nawe rero Karame, ubu noneho naguze matera. Barasamara kuri kamera twese twumva, urumva aramutamaza. Bishatse kuvuga nka bafitanye communication uko ari babiri, ariko nyamukobwa yikuyemo ngo pasiteri ni mubi. Pasiteri ko yabaye mubi, we kuki atabaye mwiza ngo amwime be kuryamana baye gukomeza kurya kubana? Uwo mukobwa aruje kuri kamera akavuga no pasiteri yaranterese, akajya ngo ari kwandagaza pasiteri, ariko nawe ubwo yiyandagaje kuko baramuterese aremera. Uwo mukobwa se tuvugishije ukuri, uramutse uvuze uti ngiye kurambagiza, warambagiza nyirabiraho nk'iyo ngiyo y'umukobwa? Kuko uko yamuhaye uko n'umuntu abana niko azagira gute, niko azamuha. Abandi bakobwa bashobora gukora ibintu kuri kamera, wajya kubona umukobwa washyize ukuguru ahangaha n'ukunda, hanyuma uwo mukobwa wamurambagiza uvuga ngo utwaye iki, tujye tuvugisha uko ntawe warambagiza. Umuntu werekana ubwambure bwe kuri kamera, uriya aba yishe ubuzima bwe bwose. Kuko umusore wajyayo nawe nibiri hanze nkawe, wenda we bahura pe, babiri hanze babaho. Ariko ibintu byose bibi tuvugira hano, ibibi byose tuhavugira n'ibyo tuhakorera, byose bitwicira imbere. Byose bitwicira imbere. No kuvuga ko abantu bakwiye kumenya, naho uwaruvuze ngo no gusenyera Satani. Dore ibintu ushobora kuvugira hano bibi, sibyo? Bibi bigaragara nk'ibintu bibi wakoze, kandi ntibizakugireho ingaruka kuko ubivuze kugira ngo usenyere Satani, kandi ubivuze kugira ngo utange ubuhamya bw'ibyo wavuyemo naho ugeze. Umuntu aje kuri kamera akavuga ngo ndashimira Imana yankuye mu burayo, akavuga ati naryamanye n'abagabo barenga 1000, ariko ndashimira Imana yankuyeho imbaraga z'ubusambanyi, ndi umukozi w'Imana isumba byose. Uzi ikintu abakoze aho? Abayubakiye Uwiteka, ababwiye abantu ko yari mubi noneho yabaye mwiza. Bishatse kuvuga ngo n'abafite ikigeragezo cyo kuba babi nkawe bari bugire ihumure, bavuge ngo iyatabaye uriya, kuko burya umuntu uba mu buraya ntabwo ari ibintu bahitamo bari abantu, n'ubuzima bubajyanamo. Ari bwicara avuga ati iyakuye uriya muntu mu buraya, ndumva yarasambanaga kundusha, nanjye izagira gute, izandengera. Ubundi hari ubuhamya bw'ibyo twanyuzemo ariko tutakirimo, ariko ubuhamya bw'ibyo twanyuzemo n'ibyo turimo n'ibyo dukomeje gukora, biriya ni ugukomeza kwamamaza ibikorwa bya Satani, uburu wa Satani. Yego, aburu wa Satani. Hanyuma wenda tunerekeza no ku musozo, abantu cyane cyane twite ku rubyiruko, kuko ufite n'ikiganiro cyitwa Rubyiruko tegura ejo rubyiruko, tegura ejo rubyiruko. Abana babangavu n'ingimbi kuva ku myaka 16 kuzamura bari kugenda bareba ibyo ba papa babo, ba nyina, bakuru babo barimo gukora nubwo bizabagiraho ipfunwe nk'ukuri mu kubisobanura. Aba bana baha ubutumwa bw'ibyo bagomba kumenya, haba ku matelefone aho bari, haba ku mashuri, haba iki, kugira ngo bo basi babashe kuzahaguruka bafite ubwirinzi no kugira ngo bazarinde nabo bazabakomoka. Ubundi izi mbuga nkoranyambaga ntago arizo zidukoresha, nitwe tuzikoresha, kandi ntiziturusha ubwenge, ahubwo tuzirusha ubwenge. Ikindi, Imana ngo imara kurema isi n'ibiyituyeho byose, imaze kubirema ngo yaremye umuntu, irangije iramubwira ngo ndakuremye ngo ubitegeke. Mbese umuntu niwe ukwiye gutegeka ibintu biri mu isi, kuko n'ubutwari Imana yaduhaye. Ariko ntabwo Imana yigeze irema ngo iby'isi bidutegeke. Igihe tugezemo rero ni icyo gutegekwa, nibyo twari gutegeka. Twiyambuye ubutwari bwo gutegeka, hanyuma turimo turategekwa. Usanga umuntu ategekwa n'inzoga,
ibaza ibintu by'amazi bengara muri Burarirwa cyangwa na bya bintu bega mu baturage, ukajya gutegekwa n'inzoga, hari abategekwa n'itabi, hari abategekwa mbese abantu benshi bari gutwarwa n'ibyo bari gutwara. Imana yaduhaye gutwara, iduha gutegeka, none turi gutegekwa, turi no gutwarwa. Uwo mwana rero uri kuvuga ngo ibyo akwiye nimba izi social media nubwo zirimo ibintu bisenya, harimo n'ibyubaka byinshi. Kandi naho se ndeba mbona ukuntu baba bari kwigisha abagore kubika ibintu muri firigo. Hari abagore nabibonye muri firigo kubika amapavuro, kubika ibintu by'imbuto. Biriya ni ibintu byiza kuko abafite ubundi bwenge bwe ashobora kukungura. Mbona ukuntu bigisha ukuntu babika imyenda muri garderobe, sibyo? Ku bagore imyenda, amasogisi, amabogisa, amashati y'umugabo, imyenda yawe, bakabigisha ukuntu mubibika, bakigisha guteka, yego, bakigisha ukuntu ukwiye kwakira abashyitsi. Ibintu byose birimo. Noneho ahangaha harimo aho bigisha Ikinyarwanda, hari aho bigisha Icyongereza, hari aho bigisha Igifaransa, hari aho bigisha amategeko y'imihanda, hari aho bigisha imibare. Iyo ushatse ikintu icyo ari cyo cyose cyakugerera umumaro mu buzima urimo no mu buzima buri mu minsi iri imbere, ahangaha urakibona. Hari ukuntu najyaga mbona Sharirene hari amasomo atazi, bamuha ibintu ku ishuri kuko nta mwarimu afite umwigisha, bamuha ibintu akajya gusacinga, akanyaka telefone agasacinga ati igisubizo cy'iki kibazo ni iki ngiki. Urumva se bidahari? Bishatse kuvuga ngo hari ibintu bigira umumaro byinshi. Aba bana inama nabagira, kuko ntago telefone ari yigukandaho ngo yikandeho, ahubwo ni wowe uyikandaho. Iyo ukanze ngo ndashaka kureba ukuntu unezeza umukunzi, biraza rwose, biraza. Aho ukora umukobwa akaguhereza ukuntu ushaka kumenya ngo ushute utuntu tw'uburaya nk'utwo tw'inkundo ndetse zidafite n'icyo zibamarira. Kuko buryo umwana ajya gusacinga akiga gukundana wiga muri primaire cyangwa utangiye segonderi, nta muryo uri bukure musibyo kuzaba icyomanzi kandi ukiri mutoya. Iyo ukoze ahantu rero uti urashaka kureba uko basomana, urashaka kureba uko basambana, urashaka kureba ukuntu birinda bakoresha udukingirizo, urashaka kureba ukuntu utwise wayihubuzamo, ibyo rwose ni ibintu byangiza urubyiruko. Igihe cyabyo ntabwo kiba cyari cyagira gute, cyari cyagera. Bajye bagenda bareba ibibafitiye umumaro, bagende bafite gahunda yo kureba ibibafitiye umumaro, kuko hari n'ibitagira umumaro biza utabizanye, ubitambuka ureba ibigufitiye iki urumaro. Kuko nibatiga ibibafitiye umumaro, kugeza iyi saha namenye ko iyo umuntu ari urubyiruko akangirika, naho waba ufite so na nyoko niwe bigiraho ingaruka. Yego, ubuzima nagezemo cyangwa ubuzima mbayemo, mama wambyaye afite stress zanjye, nanjye nabaye mama. Bishatse kuvuga ngo nimba narangiritse mu mutwe, ingaruka n'ingezi zabaho. Kuko naho naba afite ababyeyi, ntago mfite ababyeyi bazambera mu rugo. Nimba afite ababyeyi, ntago umuntu afite ababyeyi ngo najya ku ishuri bazamwigira, nanarangiza sibo bazamurangiriza, nabona na diplome sibo bazayimukorera, najya gushaka akazi sibo bazajya kukamwakira. Hari aho tugera mama na papa bagahagarara hariya, ugahangana n'ubuzima wenyine. Gushukwa nuko bafite ababyeyi cyangwa bagashukwa nuko bafite ababitaho, hari igihe abantu bashira hagasigara wowe. Kandi hari ikiganiro natanze mbwira abantu ngo wowe urahagije kugira ngo ube wowe. Rero ikindi nshaka kubwira abantu bashyiraho ibintu byangiza urubyiruko, ugasanga ni umusore, ugasanga ni umukobwa, ndashaka kukubwira ngo ujye umenya ngo nawe uzabyara. Kuko umuntu yicara ngo ni umusore, nawe tekereza ikintu ushyize kuri nawe cyangwa ikintu usohoye. Tuvugishije ukuri icyo kintu umwana wawe wabyaye akirebye, nta ngaruka byamutera. Ese nimba ubona byaba bibabaje abana b'abandi, kuki wumva ko wabangamira ababyeyi babyaye abo bana? Kandi nawe nzi neza ko amaherezo yawe uzabyara. Waba uri umukobwa uzabyara, waba uri umusore uzabyara,
kuki wumva ko ibyo bintu uri gusohora n'abana bawe bazavuka bazabireba? njye numva abantu badakwiye kuba mu nyungu zabo ku giti cyabo, babe no mu nyungu z'itorero, babe no mu nyungu z'igihugu. uri kumva? kuko ushobora kwibwira ngo urababaza abana b'abandi wowe nturabyara, ariko ejo bundi umugore wawe azajya ku gise cyangwa bikunde. hari umusore nigeze mbwira w'umuganga, ndamubwira uri umusore ari kuzaba umugabo, wowe ibi bintu ukoze babikoreye umugore wawe wakishima? tubeho mu nyungu zitari izacu gusa, tube mu nyungu z'Imana, tube mu nyungu z'igihugu, turerere itorero n'igihugu kugira ngo natwe n'abana bacu tutazagira ikibazo, kuko burya ibyo umuntu abiba nabisubiramo ngo nibyo azasarura. bakunzi ba Mama Sharlene Official, murakoze cyane. Reka tukomeze tubashimire, tusoreze iki kiganiro hano, ariko twarimo tuvuga ngo aho hantu hose umenye ibyo ukora, haba ku gihugu, haba ku itorero, ku buzima bwawe, social media simbi, ahubwo abantu nibo bazigira babi. hanyuma tumenye ibyo tukora. Reka tugushimire Mama Sharlene, ikiganiro cyiza duhaye. reka tusoze udusengera Imana. yego nyakubahwa Imana, ni wowe ujya umenya iby'iminsi n'ibihe. turagusenze kuko ari wowe ushobora ibidashoboka n'ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. wowe ujya ubasha gutegeka iminsi ndetse n'imyaka, cyane ko ujya utegeka imvura n'izuba, kandi buri kintu cyose ukakigenera igihe cyacyo. ni nawe ushobora kugira icyo ukora ku byo twibwira bitugoye kandi bituremereye. ndasenze aka kanya kugira ngo abantu bawe bahe kwisubiraho, babe mu nyungu zawe, kandi bakore iby'umumaro ndetse bakore n'ibituma umutima wawe wishima. ndasenze ngo iyi message igere kure, kandi abantu bagubwe neza bw'izi mpuguro, bahinduke ndetse bahindukire. cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen.